Dushimye Imana yo mu ijuru, nyir'imbaraga, nyir'ubutware, nyir'ubushobozi, nyir'icyubahiro, yo ikomeye, ikomeje no kudukomeza, yo yemeye kuturinda ikatubera amaso. Ndagira ngo mvuge kuri aya magambo, ndaguha karibu n'akaze mu izina rya Yesu, aho uri hose, ambara imbaraga, ongera ubyuke, wongere urabagirane, akira ubutware bw'Imana, akira imbaraga z'Imana. Wowe wihebye ubona yuko bigiye kurangira, wowe wihebye uvuga ko bitazakunda, wowe wamaze gushyiraho akadomo uvuga ngo Imana ngo ntabwo izagutabara, wowe uri hirya no hino hatandukanye, wowe wirirwa wiganyira, Imana iracyakora, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubutware, Imana nta cyayinaniye, Imana ni umutunzi w'imbabazi, Imana ibifite byose, Imana ni rurangiza rwa burundu, ifite imbaraga n'ubutware, ni nyakubahwa, ni Shama na Adonayi, ni Elohimu, afite imbaraga n'ubutware. Ngaruye iri jambo rivuga ngo akira amahoro kuko data yayadusezeranije. Haleluya, haleluya! Aho uri hose, sehemu uliyomo yoyote, pokea neno la Bwana katika jina la Yesu. Umepewa karibu tena, ndugu yangu. Asante sana. Mungu akujazie neema, akupe baraka. Wewe uliyosaidia watu bila kuchagua, Mungu akupe baraka, akujazie neema. Nataka usikilize hili neno kwanza. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Turishimye cyane, turanezerewe. Uko babikekaga ntago ariko byagenze, ariko byagombaga kubaho, kuko nabo ntago bari bazi ko Imana izakugirira neza gutyo, ahubwo ryabaye igeno ry'Imana yacu. Imana ifite uko ibigenza bigakunda. Iyo ngiyo yitwa rutica umugambi, aho musezeraniye murahahurira, iyo muvuganye irasohoza, iyo yakubwiye umugisha irawuguha. Haleluya, haleluya! Ndayinezerewe cyane, ndayikunze, niyo gutaramirwa, ni ukuri nawe ubyumve neza, ifite imbaraga, ifite ubutware. Ndagira ngo ubusesenguzi n'ubushakashatsi n'ibyerekanywe n'ibyagaragaye n'ibizagaragara, ibyo tubikesha Imana, kuko ariyo ifite buri kimwe cyose. Ndanezerewe kandi nibyo. Bibiliya iravuga ngo mu byiza no mu bibi ntago washobora kubimenya. Nshobora kunezerwa, ariko umukristo, umuririmbyi, umuhanuzi, umunyamasengesho, umupasiteri arangwa no kunezerwa. Iyo uri muri ba bantu bagisekana imbereka, ufite utuntu mu nzu y'Imana, ufite utuntu mu miryango, ugira ibyo urobanura, ibyo ugira. Twagiye duhura n'ibibazo byinshi muri uno murimo, ariko data wa twese yatubereye maso. Abagikomeje urugendo nimwihangane, nimukomeze urugendo, data azabagirira neza, data azabashyigikira. Dore aje kubaterera intambwe, aje no kubaterera intebe.